Ni nyuma y'inkuru Bitem TV twari twabagejejeho aho mu muryango wa Mbogurize Pierre batuye mu kagari ka Mvuzo mu murenge wa Murambi mu karere ka Rulindo bari barimo gutabaza aho bavugaga ko abo mu muryango wa Kazanenda bagabye igitero ku rugo rw'umuhungu wabo witwa Ndahimana bayobowe n'umukuru w'umudugudu bakamukubita ndetse bakanamutemagura akaza kwatakariza ubuzima ngo bamushinjaga kwiba intama ngo dore kubwo yatemwaga ndetse akanahondagurwa mu mbuga iwe hari hagaramye intumbi y'intama yazanywe n'umwe mu bo mu muryango wa Kazanenda bamushinjaga gufatanya nawe mu kuyiba nk'uko amakuru yagiye atangazwa n'ubwo abantu aha barimo kubihisha ko iyo ntama ngo bayizanye umuhungu wagiye kumushaka mu busanteri mu budakiranya ati nzanye imari uze ujye kumfasha kuyireba umwana yarazamutse ajya kureba iyo mari nibwo batangiye bajya kumucoca atazi iyo mari yariyo uko bari bayishyize ku muryango ubwo rero twe dukeneye ubutabera n'indishyi y'akababaro y'umuntu namwe mutubere abavuye icyo gitero ngiko mbibona nko kuntu hari nk'ikintu kibyihisha inyuma b'ubwabo bari baje bagambiriye baje ubwabo bazanye n'umuyobozi w'umudugudu bazana n'umuyobozi w'umudugudu wa Munyinya niho ngaragariza n'akarengane binjira nk'ubuyobozi bw'umudugudu wa Munyinya binjira mu mudugudu w'iraro nibigeze babyutsa nyina w'uwo bakekaga ahubwo bujura nibigeze babwira umuyobozi w'umudugudu bate twatahije igisambo mu mudugudu wawe w'iraro baraza bajya mu rugo rw'umuntu baramwihererana baramukubita dusaba ubutabera bwimbitse na perezida wa Repubulika kugeza ubu ashobora kudufasha ibi ngibi abo mu muryango wa Mbugurize bavugaga ko batabyemera ko yari yibye ahubwo ari nk'umutego bari batezwe kwe dukeka ko nje ku giti cyanjye n'amaguru abiri nkeka kuriya ntama ari umutego wagombaga kwicisha Ndahimana kuko iyaba ari ukwiba nibura kuva nyina yari yemerewe kumurihira baba baranemeye bakamurihisha igisambo cyabo ko bari bagifite bamwiciye iki umugabo macimba niwe waje akavuga ati umwana wa kanaka bamwishe ngo yibye intama ni uriya mwana ko nyimugoroba yari ari budakiranya iyo ntama agiye kwizana ryari isaha zingana iki ubona ari umugambi wari waracuzwe buriya wenda bafite umugambi wo kugira ngo kuko uwo mwana baramuziraga cyane kuri uyu wa gatatu umuvugizi wa polisi mu majyaruguru y'u Rwanda Superintendent Ndayisenga Alex yatangaje ko bane mu bakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwa Ndahimana bamaze gutabwa muri yombi iki kibazo cyashyikirijwe RIB ubu kugeza ubu hari abantu bane bamaze gutabwa muri yombi bari kuri polisi station ya Murambi bakurikiranwe na RIB kuri iki cyaha ubwo biracyari mu iperereza kumenya kuko niba hari uruhare rwabo mu rupfu rw'uyu muturage aha kandi yaboneyeho gusaba abaturage kuzajya batangira amakuru kugiye kuhagaragaye ikibazo nk'iki kugira ngo inzego zitandukanye zibe zabasha kubikurikirana bwangu BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valensi Papi.